Muri sinema nyarwanda intambara yabayeho kuva kera. Uyu mubona bamwita Niyonshuti Abdul Manik, wamamaye ku izina nk'irya Killaman, Daddy, Niyori cyangwa se irindi. Mu gihe uyu wundi muri kubona bari kumwe yitwa Kazungu Emmanuel, uwo mwamenye nka Mitsutsu. Aba ngaba bagiranye intambara idasanzwe, amakimbirane, ndetse habaho no gushyamirana kudasanzwe. Gusa ibi ntibikuraho ko n'ubundi no mu bihe byagiye bitambuka hagiye hagaragara abantu cyangwa se ibyamamare byo mu Rwanda byashwanaga ndetse no hanze yarwo. Gusa uyu munsi wa none birakabije cyane. Kera mu bihe bya zamani wumvaga ngo Bulldog yashwanye n'uwitwa P-Fla, baratukana karahava. Twagiye kandi tubona n'izindi mpaka nyinshi cyane hagati y'uwitwa Ish Kevin na Zeo Trap. Twagiye tubona ibintu bitangaje cyane, beef zagiye ziba hagati ya Bruce Melody na Yampano, Yago na Murende cyangwa na Murindahabi Irene, uwo muzi nka MI Empire. Kasuku wagiye uhangana n'abandi benshi cyane, ibyo byose mwagiye mubibona. Uyu munsi wa none ndakeka umuriro watse atari ugukabya inkuru, kuko uwitwa Killaman n'uwitwa Mitsutsu bari gushwana bya hato na hato, kandi ibintu ubona ko biri kugenda birushaho gufata isura itari nziza. Mitsutsu agaragaye ku rubuga rwe rwa YouTube Mitsutsu Empire ndetse no ku zindi mbuga zitandukanye avuga ati: "Daddy niwe ujya untera ubwoba, akambwira ngo yakora igishoboka cyose. Daddy, ndi umwana wavuye i Kibungo we. Killaman, genda, umwana wavuye i Bengazi, nanyuze muri byinshi. Uyu mupeti ntabwo ariwe ushobora kuntera ubwoba. Njye nirukansa imihanda, naranyagiwe, narugamye, imvura irongera iragwa, ndongera ndugama, ndi gushaka ibiceri turuwasa. Wowe wicaye uri umudikisibana, Daddy, ujya utanga ubuhamya ubuzima bukugoye, maze umuntu ari kuza akakwitambika, uzi n'ahantu wavuye, shaka kugusubiza inyuma. I've done wrong, bro." Ibi bikaba bibaye nyuma y'uko bari kugenda bashwana we na Killaman, bafite ibintu byinshi cyane bya hato na hato, ashaka kumushinja ko aho ageze ari we, kandi Mitsutsu akavuga ko ngo yarushye, akanyagirwa, akavunika ku giti cye, abona we abantu bamuzamuye Killaman atarimo. Aba bantu bakinanye filime nyinshi cyane, bakinana comedy nyinshi cyane, bakorana ku ma YouTube channel yabo n'izindi mbuga nkoranyambaga, ariko gusa uyu munsi wa none birangiye bari gushwanashwana. Ibi byatewe n'iki? Byatangiye gute? Ni ukubera iki biri kugenda biba? Bijya gutangira, Mitsutsu ngo yatangiye abona ubutumwa bwa Killaman buvuga ko agomba kugenda gake, agomba kwirinda Killaman ndetse no kumwubaha kuko nta mikino agira. Mitsutsu ati: "Se kubera icyo umbwira ibi?" Kandi Killaman akaba yaravugaga ko ngo hari amakuru yari ari kugenda amubwira yuko ibintu bitameze neza, ari kugenda ashwanashwana na Mitsutsu, umwe akagenda ateranya undi ku rundi ruhande. Nibwo uwitwa Killaman yaje kwandikira Mitsutsu amwihaniza, gusa amwihaniza amuha ubutumwa bukomeye cyane agira ati: "Weho Mitsutsu witonde kuko nagusubiza ku isuka." Mitsutsu nawe ati: "Barakubeshye kandi baragushutse, ntibyashoboka kuko n'ubundi si we wayimvanyeho." Barashwanye kugeza ubwo bamwe batangiye kujya ku mbuga zabo bavuga bati: "Urandembeje," undi ati: "Urangira nabi," undi ati: "Uranzonze." Ese ibi bizarangira bite? Ibintu nk'ibi ngibi byo gushwana ahenshi mu muziki nyarwanda no muri sinema nyarwanda twagiye tubibona kandi bikomeje kugenda biba. None murabona bizarangira bite? Ese Mitsutsu naramuka anatumvikana na Killaman, murabona ibintu bitazaba birimo amahoro make? Ngaye nguko rero, ngendereze iyi Nereze TV Media, kora subscribe kugira ngo uzabone n'ibindi biganiro byacu bikurikira. Imana ibarinde kandi mugire ibihe byiza.